Hello, Nitwa Milka. Today we are going to do different kinds of eggs. One that is in food, two that is boiled, and three that is cooked. Thank you for watching. I hope you will subscribe and make sure you also share. And thank you for watching. I love you guys. Nko mbizi nanjye nitwa Fiona, uyu munsi tugiye kubereka uburyo wateka amagi mu buryo butandukanye. Ngiye gutangira na ringi yitwa Frittata. Niyo nkunda cyane kubera ko iroroshye kuyikora, itwara igihe gitoya, ushobora kuyikora mbega ukora n'ibindi bintu kuko ikorerwa muri oven. Hanyuma ikindi nuko ushobora gukoresha imboga izarizo zose ushaka. Hanyuma natangizanye nkuko mubibona ubuto bukeya nshiraho za mboga. Ahangaha ku mboga rero uraziteka ku buryo ziri hafi gusha, zisigaje akantu gatoya ku buryo nizijya mu magi ziri buze kwita zisha. Nshizemo ingi Italian herb, ariko ushaka gushiramo black pepper cyangwa iyindi ushaka. Urayarura ukabanza ukareka igahora, kuko ubivanze n'amagi ako kanya byahita biba scrambled egg, atari byo dushaka gukora ubu ngubu. Hanyuma aya ni amagi 5 nashize kumwe, nayashizemo amata makeya kugira ngo bize kuba creamy biryohe. Hanyuma muri ka gasorori ngiye gutekeramo nshizeho ubuto bukeya kugira ngo bitaza gushirira mu gihe biri mu ifuru. Nshiraho za mboga zahoze, hanyuma ya magi nyashira hejuru, ndayasanza neza. Aya magi nari nayashizemo umunyu. Hanyuma shira muri oven kuri 350 Fahrenheit cyangwa 180 degrees Celsius. Kuba afite ifuru yo mu Rwanda nukwitonda ugakomeza ureba kugira ngo bitagushirirana. Iyi ngiyi ya kabiri ni recipe nubwo buryo Milka akunda kurya amagi, yarya gutya inshuro nyinshi cyane. Aroroshye kuko mubuze kubireba. Igi uri kubitira ku ipanu washyizeho utuvuta dukeya, hanyuma ngatandukanya umuhondo gutya kugira ngo uze gusha nawo. Hanyuma ugashiraho akunyu, ugashiraho black pepper, bikaba byarangiye. Ahangaha nge namushiriyeho barbecue spice, ariko washiraho akarungo kariko kose cyangwa ugashiraho umunyu bikaba birarangiye. Akunda katangiye kuba crispy ku mpande nkuko mubibona. Ushaka gashira mu mugati cyangwa kakarira aho ngaho. Ingi egg curry, ndashaka kugerageza gukora ikintu kirimo cyo bahinde ariko bitari mu rusenda nkuko babirya. Banza ngatogosa amagi. Aya mazi akonje nashizemo baking soda, ushaka gushiramo n'umunyu. Ibyo ngibyo rero bifasha ya magi kugira ngo aze gushobora gushishuka neza. Yamaze gutogota rero nyakuraho, nkatuma aguma mu mazi ashushe kugeza ku minota 6. Hanyuma nkayarurira mu mazi akonje. Ubishoboye washyira mu mazi akonje cyane nk'ayo muri frigo kugira ngo bikorohere. Hanyuma ku ipanu mu isafuriya shize ubuto bukeya, shiramo cya kirungo cya turmeric nakoresheje ku bya birayi, sinzi nawe mubyibuka. Hanyuma nshiramo ya magi. Ahangaha ni kugira ngo ahindure irangi, aze gusa neza mu isosi, ashaka gusa n'isosi tushaka gukora. Ariko bituma na ya biza kumererwa, biza no kuryoha nyuma yaho. Ndimo gutekera ku kariro ka mwaye. Ya magi rero nyakuramo, nkashiramo ubuto bukeya nanone kugira ngo noneho nkarange ibindi. Ingi nshizemo ni cumin nkuko mubyibuka nayikoresheje mu muceri. Wepirawe ejo bundi mushiraho
kuri cyane. Nashyizeho tangawizi isekuye na nkuko mubibona. Ubu burungo bwose bugurwa muri Patel supermarket, Shama supermarket, rimwe na rimwe no muri Simba supermarket. Ugenda ugabanya igipimo bitewe n'urusenda ushaka kurya cyangwa n'ikintu kimwe ushaka kugabanya. Benshi rero mujya mumbaza ese ibirungo ufite ibingana iki, ese watubwiye natwe tukabigura. Niba ushaka kugira ngo nzakore video irimo ibirungo naho wabigura n'icyo bikoresha, shira muri comment kugira ngo menye niba iyo video ukeneye nzayitegure nyibashirireho. Shizemo inyanya nkuko mubibona, hanyuma shiramo umunyu. Ubaye ushaka kugira ngo byihute izi nyanya wazirapa cyangwa kugira ngo zishiremo byihute. Hanyuma shiramo na sauce tomate. Shizemo amazi makeya nkuko mubibona. Ese mukunda ibiryo by'Abahinde? Ibiryo by'Abahinde ndabikunda kubisha za chapati zabo zitwa naan. So iyi sosi ushaka kuyirisha iyo naan ubaye uzi kuyikora. Kwanza ndashaka kuzabibereka mu minsi iza, nkabereka uburyo ushaka gukora ya chapati y'Abahinde yitwa naan. Ushaka kuyirisha iyo naan, ushaka kuyirisha umuceri usanzwe utogosheje. Muko mubibona iyi sosi iroshe kuyikora nko ku mugoroba uvuye ku kazi wihuta. Iminota nk'ingahe nka 20 isosi kabirahiye, umuceri wawe ukaburahiye, ukaburariye mu minota mikeya. Hanyuma iya kane nko mubibona ni egg rolls. Ishaka kumera nka yindi nashize muri video ya breakfast. Nafashe amagi nshiramo utuzi dukeya kugira ngo yorohe. Ikintu nibagiye gushiramo ni vinegre, ishobora gutuma bikorohera kugira ngo kubizinga nuza kuza kubuzinga birangiye bikorohere. Hano ushiramo imboga izarizo zose ufite, ariko udukase dutoya twose tungana. Ahangaha bitwara igihe ariko kabisa witonde ubudukate duto kugira ngo bitaza gukomererana urimo kubizinga. Hanyuma nshiramo, ndimo koresha olive oil. Ushobora gukoresha coconut oil, avocado oil cyangwa na butter. Ahangaha ibyiza nuko amagi wayashiriraho rimwe. Twakoze amakosa tuyashiramo mu byiciro, ariko bituma amagi uruhande rumwe asha urundi rutahiye bikaza kukomerera. Mwigire ku makosa yanjye rero. Hanyuma ukazinga gutya. Amagi ugomba kuyatekera ku kariro gakeya kandi ukihuta ibintu byose ukora kugira ngo ataza gusha cyane akaza gukomera mu kanwa. Nuko mubibona no kwitonda. Ubaye udafite kano kantu ka spatula ushobora gukoresha yenda nk'akayiko koroheje cyangwa n'umwuko. Yumaze byandi bya mbere gusha ushiraho ubuto nanone bukeya, ugashiraho ayandi magi. Ibi ngibi ubikora inshuro 3. Ibi ngibi kuyasanza gutya bituma amagi asha vuba kugira ngo yayandi ari munsi ataza kugushirirana. Nkuko byaramwe muzibuke ko ugomba kuyatekera ku gariro gakeya. Hanyuma iyo urimo gukata witonda kutabitsikamira cyane kugira ngo bitangirika. Ukabikata nguku ukarya. Za vegetables ziba zikacyagurika zigikomeyemo ziryoshe. Hanyuma inyuma horoshe. Ingi ya nyuma ni scrambled eggs.
nko musanzwe muzizi iroroshe kuyikora ariko njyamo na hari abantu batuma bayikora ukundi kuntu uyu munsi nashatse kubereka uburyo ngewe nyikora ushiraho ubuto bukeya nakoresheje olive oil nanone y'amagi uyatindijeho cyane arabiha pe so ahangaho yuho ugerageza hahandi amagi uko agenda yegerana ukayavanga kugira ngo ashe vuba ataza gukomera aze kuba kiri creamy hano ushaka gushiramo amata nkuko mubibona ushaka gushiramo cream byose bituma aba kwa kundi fluffy kaza kuryoha iyi ngiyi niyo ya nyuma ariko mu minsi iza ndaza kubashiraho igice cya kabiri kugira ngo muzabe mufite ubwoko nka 10 cyangwa 12 uburyo mushobora gutekamo amagi na icyumweru gitaha mukore share mukore subscribe kugira ngo abantu benshi bibagereho ibi bintu murabona atari byiza da goodbye na icyumweru gitaha